Ahantu havuye gutiki? Musaza, ni ibintu bikaze, nuko wenda nabikubwira ntubyumve pe. Cyemerutse kuza hariya, ndabaza ofisi. Hari n'igihe nzarabura rero, bamubwira akambwira ngo ntabwo nkajya ngo barakugotse urapfa. Reka, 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 napfa gute? Oya, ngiye. Ntabwo napfa, ahubwo mwana, urabona ubu buzima burongoye. Noneho hari umukobwa nateye inda, ariko uwo mukobwa mereye nabi wa mukobwa, shumi yanjye, sinakubeshya, mereye nabi. Eh? Ashaka umubano. Va mu byo kubana, none se turabana mfite iki? Ubwo nyine nanjye icyo gihe cyicara. Nahise uretse, ahubwo njyewe hari akadeni nagiye mu twipangira. Ntari nahise si ubu nageze butuma ntagira ibitotsi. Uri kumva rero, uriya mukobwa barambwiye ati kanye ntawe ari kubyumva. Oya, ndabyumva, ubwo ni ibibazo byaramuziye. Yarambwiye ati turabana byanga byakunda, kandi nari ntabwo. Bofisi rwose, njye buriya biransekeje pe. Umukobwa wifuza kubana nawe nta kintu urageraho, nta kintu ufite. Bofisi, uri n'umukene, nta mugabo ukurimo, uri umusinzi, yumva yabaho? Nuko nyine. Uretse wenda ko yaza wenda agakora n'ubwo buraya, ariko nawe rwose. Nuko ndi gusinzira, ariko hari target, njyewe hari inzu nashakaga aho umuntu kukubwira. yarera haranuka pe. Umva mubwire, boss wanjye, grand frère, uri inshuti yanjye, urabizi, twarabanye, twarakuranye, twaragendanye, uri inshuti yanjye, urakumva? Ariko rero reka mubwire ukuntu gahunda imeze. Njyewe mfashe, mufashe, urabona wowe nyine wowe uri ingagari, ufite n'ibiceri, uri kumva? Urashaka iki nyine? Ngufashe iki? Fasha. Nyine? Njyewe reka nkubwire, nguriza amafaranga 200,000. Ariko Uriya mukobwa mushyire mu rugo. Wese hano ruhande ari icupa riri kugukomagura. Oya, Oya, ngiye maze kuguza. Namuteye inda, maze bamfunga se, bamfunga n'ibyo ushaka. None se n'umwana? Ariko nawe kora Imana wange Satani. Umva rero mubwire. Cyane. Amafaranga ndayafite. Wa Satani. Amafaranga 200 nyaka ndayafite. Ndaguha Sinakanga no ingwate. kuyagura. Ngenda guha ingwate noneho. Okay. Ngenda guha ingwate. Urampa iki? Dore ino nkweto. Ubwo si 200,000 uvuze, urashaka kunyuma? Iyi nkweto se, iyi nkweto bayita songa mbere. Nijyanye ku isoko bamangaye? Ntuze bakurengereza, ariko buriya ntangaye. Ise barenze 5,000. Ariko menya wagira ngo uri Si uguteza se? Nubwo umuntu ari kugusaba ubufasha, ubu iyi nkweto yagura yagura. Urambaza iki? Ngaha nta Ni kibazo. ikintu cy'agaciro Reka ufite. reka tuyibarire Ntabwo bitanu. Neza. Oya, Tugira nako 15. Mbwira ikintu kizima cyangwa mu amafaranga ngiye nyaguha, vuga ati ufite intebe zo mu nzu. Uzanyumvira. None se hariya Ufite firigo, ufite hariya mu televiziyo? rugo Ufite urabizi yuko oya. Iwawe ho ntiwirirwe winjiramo. Hmm? Aho urara ndahazi, ntiwirirwe winjiramo. None se Nta 7,000 kirimo. Mfite ivarisi irimo imyenda. Iyi yari ivarisi iriya ya 3,500 mu gashisha. None se ngaho nyumvira, dore rero nubwo nasi nawe Ugiye kuba wasinze, waba ariko utari ikikugenza inshuti wakivuze, ariko nubwo wakivuze sinzi uburyo Fata cyakorwa. ino telefone. Iyi nangaye ni telefone Iyi neza. ni iya Telefone amatushi. Ni iya mama iyi ngiyi. Okay, fatiye. None si iyi telefone we nangaye? Hmm? Iyi ko wajya ujya gusindira ahandi, wanywereye uje hano, ubundi uje hano Gusa waraye. ko ni inshuti yanjye. None se Uri inshuti yanjye. Buno kongozi 200,000 ukampa telefone nk'ubugwate koko? Iyi ni telefone y'200,000 iriho n'amashashi. Ngowe n'amasogisi se? Mbaga ofisi aho, kandi ugenda niba wumva nta byakunaniye so, kandi ugenda hatagira n'umuntu ugusanga aha ngaha. Ushobora kujyana n'icyana kiza kunsura kigasanga umuntu nkawe uri aha. Njyane no telefone yawe se? Yawe se urajyana iki? Ariko nawe ntabwo waba umbereye inshuti. Ngira ikintu kizima nyakugenda. None se Mfite gahunda, mbwira, ndashaka kugenda. Uretse gatoya. Njye mfite gahunda. Ngo tubivugane, ahubwo wewe umva nibyo nakubwiraga, urakumva? Njyewe nibyo nakubwiraga, njyewe Bonfisi, urakumva? Wowe wagize gutya ukanguriza 200,000, nkagira ute? Nkashyira uriya mwana w'umukobwa hariya mu rugo. Ujya kumutera inda? Nabyo bizaba ari ibanga, ntugire uwo ubibwira. Niko grand frère, umva mubwire, noneho reka tuganire, urabizi twarabanye. Bofisi, urusaku rukeya cyangwa kugira bw'ikintu kizima. Umva ukuntu Urabizi ibyo gahunda imeze. nkunda, urabizi ibyo nkunda. Urumva njyewe Reka nguhe ingwate. Reka nkubwire. Reka nguhe ingwate, ndaguha ingwate mushiki wanjye. Ngo iki? Ni igitomati. Wowe ufite mushiki wawe? Ntabwo wari uzi? Hari. Yego ko yego. Ufite mushiki wawe? Ntabwo wari uzi se? Afite imyaka ingahe? Arayujuje yose, 25 n'iyi ngiyi. Si ukubeshya ngo ukuntu usa byibura ntabwo akayobe kawe, ufite mushiki wawe mwiza. Oya, yego ko aha. Ahubwo ubundi Erega wakuze. ufite smartphone wowe, uretse gato. Turavugana, Akira, reba, reba, reba ukuntu asa. Urabeshya, mushiki wawe. Neza ziguye, ndamuzana, ni ingwate, ariko ntabwo uri bubimubwire, tubanze tubyumvikanaho, ntumubwire yuko ari ingwate, uri kumva? Ibi ntacyo bitwaye. Njyewe urumva ni mushiki wanjye, ariko aba azi ko uri musaza we. Ntabwo utinda. Kandi Ntabwo utinda, sibyo? Muzane ndaguhe. Muzane. 200 wamuzanye nyaguhe, ntabwo wamuzanye. Wamuzane, muzane nyaguhe, ndayafite. Oya. Wimuzane nyaguhe. Nzamukura hano. Ubwo ukimugeza aha ngaha ntabwo yaguha, muzane, muzane. Ese? Cyangwa muzane, wimbwire ibindi, yuko haguruka, haguruka. Ndagiye. Ihute. Umva. Ariko waba ari utazanenga. Oya, jya muzane, songa unyeretse. Ni gahunda. Muzane. Reka mubwire. Muzane nyaguhe. Reka mubwire rwose. Nuko nyine tambuka ntarebe, dore nguyu musaza ariko musuhuza, ni inshuti yanjye byakora. Musaza ni sister. Nibagiwe. Sister kabisa. Nta kibazo, nta kibazo, kuje se n'ubundi haya ntacyo, aragenda amenyera. Karibu, karibu. Aka kantu buriya se hari umuhumuro, hari ikibazo gutwaye se? Umuhumuro w'akantu ndi kumwe, nta kibazo. Wamubonye rero, ni igitomati. Ntabwo nzi. Sister wanjye dore. Rwose mushiki wawe. Arakubiye dore rwose, kuva hejuru kugera hasi. Turi ibonye, turi ibonye. Seka ariko hakurya nawe nyine, seka, seka bya bintu buriya banjye njya numva bari. Nibyo rwose, ni hanyuma se? Yewe, ubwo Nimero nimero nzikubwira. Sibo watsambwiye gahunda se? Oya, ni gahunda Oya, zanjye. mbwira uhita ugenda. 0. Oya, n'ubundi hari izindi gahunda nari ngiyemo 83. z'akazi, suzizi sister, mushiki wanjye. Mbwira nimero yawe. 0788708095 150 50 byakomeza ubutaha, haciyemo iminsi 3, ndwaye 5. Oya, nta kibazo, reka nyakuzurize. Oya, nabyumvishe, nabyumvishe, nyakutse 200 urwanya, buriya ndi umuntu w'umugabo. Nawe umuntu w'umugabo cyane, ariko umuntu ushaka byazaga by'umusore. Niba message. Ese uko bigenda dutangire nonaha, nta kibazo? Ntabwo yasobanura neza gusa. Urumva, musaza wawe buriya ni umunyabwenge, yagushakira ahantu waba wikinze muri iyi minsi twara tunagiye kujyamo. Yashaka 200,000, ariko nanjye mubwira icyo nkeneye. Icyo nkeneye rero yari wowe, aba arakunzaniye. Nuko byagenze. Igihe yanzanye ngo njye nkora akazi ko mu rugo. Oya, ko nta byombo singira byinshi, wakora akazi ko mu rugo, uri umutoni mu rugo, urumva nta mugore ngira, urumva kandi kugura indaya buriya biramvuna pe. Ni ibintu bingora mu buzima. Ndamubwira ati: "Ese ufite akazi k'imana kandi mu rugo hari umukobwa nkawe mwiza gutyo upfa gusa?" Arambwira ati: Kimunzanire, aramuzana, ndayamuha. Nuko byagenze, nta kibazo. Nawe ubundi turitangirira, ntacyo. Ikibazo ni iki? Oya, komeza kureba aka kazi, nta kabazo, nta kibazo. Mbwira tugiye, ahubwo dutangire. Banza ujye muri douche, uhindure, wambare utujipo tugufi watuzanye. Reka mbere, nta kibazo, ndagire. Cyane nzi ko nje gukora akazi bisanzwe. Akazi ka hano, akazi kanyu ni cyo itangazo riranga abakozi. Nari nzi ko ari ako mu rugo nje gukora rwose. None nkubwiye ko uzajya ubikorera ku gasozi se? Ntabwo mbishaka. Oya, ariko ntacyo bitwaye. Ariko umusaza wikora uniga wowe kudahinduka umwana w'umukobwa w'umunyamuco. Wapi. Ni n'igihe kinini se, ko ari nk'utwumweru 3 gusa twaba? Ntabwo. Wapi, ntabwo bishoboka. Yumva. Ntabwo bishoboka. Urigira gutyo uzi amafaranga nagutanzeho? Urigira gutyo uzi amafaranga narekuye njyewe? Message nyohereje utareba? Ubwo urakeka wapfa kuva hano ukirukanka ukagenda? Waheruka ngo bigende gute? Eh? Waheruka ngo bigende gute? Nakubwiye ngo sinjya ngura indaya. None se ujya uranga ndi indaya? Sinakuguze. None urugero bigende gute Ni rero? nk'ubukode bw'iminsi Ntabwo mike. bishoboka, njye ntabwo nkodeshwa. Oya, iki? Njye ntabwo nkodeshwa. Noneho rero mva nkubwire, ihangane dukore icyumweru 1. Ntabwo Tubane. nihangana. Njye nareka, urakeka wapfa gusohoka no kumwe? Eh, noneho umugore wawe se? Oya. Mushiki wawe se? Nyine. Mbese ubwo tugiye kubana nk'iki? Uri umuchéri, bitwara ikizi? Ubu ntabwo ari njye, inshuti yanjye, mwanyibeshyeho. Njye nawe. Wowe na musaza wanjye mwanyibeshyeho. Mva nkubwire ko ubu ntacyo nawe. Ntabwo Ntukakine bishoboka. amafaranga yanjye. Ntabwo bishoboka. Ntugakine. Amafaranga yawe ntabwo nyazi. Ntugakine. Nta nubwo nshaka kuyamenya ko njye nta ndinda, ntabwo nigurisha. Utari indaya. Ntabwo nigurisha. Oya, musaza wawe amenye ko indaya utabikoze. Ntabwo mbyitayeho. Ibyo mwavuganye, ibibazo byiwe, ibibazo byawe, ntabwo bindeba. Ubunyamitwe bwanyu kugira ngo Njye ntawe ndi umunyamitwe. Njyewe uranzi se? Ko noneho. Nyine njyewe uranzi? Ndiko. Kugira ngo nyite umunyamitwe, uranzi? Ngenda wohereza amafaranga 200 yo gukemura ibibazo by'imiryango yanyu, tukumvikane. Umuryango wacu Twumvikane. ikibazo. Warangiza ukambwira ngo urabitwara uko ubonye tu. Wait, umuryango wacu ikibazo nakubwiye ufite ni iki? No musaza wawe yaje hano mutabiziranye. Mbaye ikigoryi none? Mufite amafaranga, ariko nubwo muyafite ntabwo ari ngombwa ngo muyazane mu bugoryi ku bantu bose. Ntabwo ndi indaya. Si gutya. Ntabwo Ijosi. nigurisha. Ni kuranshinga ijosi njyewe? Eh? Ninjije. Bikora uburakari bushire, uze tujye mu buriri, nta kintu. Beau-fils ubwe niwe watinyutse kunzana mu bugoryi nk'ubu. Ngabanyaho ibyo bindi bya beau-fils, by'abasaza n'abandi bose ntazi Ntabwo iwanyu. nkwitayeho wowe na Ukora beau-fils. ibyo Ntabwo ugomba. mbitayeho. Fungura hariya wowe nitahire. Ninde ukingura? Wowe. Njyewe? Fungura nitahire, rimwe, kabiri, fungura Noneho njyewe nitahire. mukingura uva aho ngaho? Yego. Yansubize. Jyewe se wampaye iki? Yansubize. Ibyo muvugana na grand frère ntabwo mbizi, kandi nta nubwo mbyitayeho, nta nubwo nshaka kubimenya. Mumaze. Uri kunyicara imbere. Tambuka turebe. Eh? Igisubizo Nyine ni kuri kimwe. kunyicara imbere. Woroshya ibintu ubareka bikomeza. Ntabyo noroshye, ko njye nta kintu nakora. Ku bantu bigutwaye iki? Ariko kuba bamaze mu wundi, ariko tuza, kigega, tuza. Hano hari abaturanyi, hari abapangayi benshi. Ujya kurira uriswa n'icyo abo bana ngaho. Reka. Urajya heza? Ariko uza urabona ibyo wahereye cyangwa wari uzi ko ntahari? Mbabwize ukuri. Reka nkubwire wa mugabo. Grand frère. Mwumva. Urabona ukuntu Subiza amafaranga yawe. Niwe wakoze ibyo. Subiza amafaranga yawe. Subiza amafaranga yawe. Mushiki wanjye ntabwo ari igikinisho. Subiza amafaranga yawe. Irahari. Subiza amafaranga yawe. Wagisaza wazaye umugabo wawe. Subiza amafaranga Umugore yawe. wawe nako toka kuri we. Musaza wawe. Ntadukurikire none. Subiza amafaranga. Dukurikire none urebe ibiri kuba. Subiza amafaranga yawe. Munetse imitwe. Mbaye ikigoryi kweli. Mugende mwiriza sha, mwanjije imwe. Ubu muzi ko mundushije ubwenge? Umva kweli.